tukura tenshongore tukuvuga imyato nyamamare rwema imihigo uje yaminutse imyaka umuryango niwo mizero Shalom, urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza habamo ubwisanzure, aho umugabo ashobora kuvuga icyo atekereza, umugore akavuga icyo atekereza, ndetse n'abana bakavuga icyo batekereza. Hari ingo umugabo ari buvuga wenyine, cyangwa se umugore ari buvuga wenyine, abana babo batangira kuvuga bati muzire, muceceke. Ibyo rero bitanga ihungabana mu rugo. Uwo mwashakanye mu bwisanzure agire aho ajya abifitiye uburenganzira, atikanga, adashikagurika. Ikindi, reka gucunga uwo mwashakanye umushyiraho ingenza. Hari abashyiraho abamotari, hari abashyiraho abakozi bo mu rugo, hari abashyiraho za kamera. Mbese ugasanga umuntu mwashakanye wamubujije amahoro. Iyo rero udaha uwo mwashakanye ubwisanzure, ntuhe urugo rwawe n'abarubamo ubwisanzure, urugo ruhinduka nka gereza. Hindura urugo rwawe paradizo, ushyiremo amahoro uyahe buri wese. Nyagasana kumurikire, kandi umugisha we uguhoreho, urakabaho.